mwizina rya Yesu Imana yacu ishimwe cyane ndagira ngo mere ku cyambere umumaro wa mbere mwuka wera amaze ku buzima bwacu cyangwa se nkuko twamuha umumaro wa mbere ni umufasha wacu Imana yacu ishimwe cyane mwuka wera ni umufasha wacu Imana yacu ishimwe cyane turashimira mwuka wera twahawe kwari umufasha wacu udufasha buri munsi uko bwije uko bukeye aho ngaho kugira ngo uzabyumve neza yuko uyu mwuka wera ari umufasha kandi ukomeye cyane Imana yacu ishimwe cyane uzasoma muri Yohana ibice 14 umurongo wa 16 naho uzabihasanga uzasanga umumaro wa mwuka wera yuko ari umufasha Imana ishimwe cyane uzasoma mu byakozwe n'intumwa ibice byaho 23 umurongo wa 12 n'umurongo wa 16 aho ngaho turacyari kuri cya kintu kimwe umumaro umwe ukomeye umwuka wera azagufasha ndaguha imirongo ndaza kuguhereza ano maverse kugira ngo uze kuyasoma hanyuma nurangiza nusenga uze kureba ahantu usenga ariko umwuka wera ntakubera umufasha none wongere gupfukama wongere guca bugufi ubwire mwuka wera uvuge ngo mwuka wera ndatsinzwe nariyoboye nagerageje kwirwanirira nagerageje gukoresha imbaraga zanjye nacyo byatanze nanicyo n'umusaruro byamari ariko menye neza yuko nk'umukristo kuba narakire Kristo nk'umwami n'umukiza kuba naravutse bwa kabiri kuba nizeye Imana hari isezerano nawe ariwe mwuka wera nurangiza ubwire Imana ngo ma ndakwinginze nanjye ndagusaba mwuka wera ambere umufasha sinzi ibibazo urimo hari ingorane urimo mwuka wera niwe mufasha birashoboka yuko urimo wifasha kandi hari umufasha Imana yacu ishimwe cyane Imana iguhe umugisha icyo ni icyambere ni umumaro wa mbere ukomeye mwuka wera azakugirira ni umufasha wanjye ni umufasha wawe Imana ishimwe cyane icya kabiri umumaro wa mwuka wa kabiri umumaro wa mwuka wera azakugirira tugiye kuvuga icya kabiri mwuka wera atsinda bisi ni ukuvuga ngo umumaro wa kabiri ukomeye wa mwuka wera atsinda bisi Imana ishimwe cyane Mwuka wera ni ubasha gutsinda aba abisi bivuga ngo umuntu udatsindwa umuntu utajya wihana icyaha umuntu utajya yemera gutsindwa ngo asabe imbabazi reka nkubwire witonde mwene data umurikiranye niba uzi yuko ugikora icyaha ugakosa ariko ukaba udafite umutima utsindwa ukaba udafite cyangwa se utacyumva ijwi rikubwira ngo wakoze icyaha uhemukiye mwene data wakoze ikosa reka nkubwize ukuri ufite ikibazo gikomeye cyane cyuko mwuka wera ntakiri kumwe nawe mwuka wera ntimukiri kumwe musabe agaruke nk'uko uriya muririmbyi w'ijana na karindwi yavuze ngo mu gihe tutacyumva umwuka wera muri twebwe twibaza icyo twakora tukakibura Imana yacu ishimwe cyane arakomeza umuririmbyi aravuga ngo niba rero utakimwumva musabe mwuka wera yongere agaruke mu bugingo bwawe oh haleluya Imana ishimwe cyane twahawe umwuka wera ari utsinda bisi ari we wemeza abantu aha muri Yohana ibice 16 twasomye murongo wa 17 kugeza ku wa 8 Wamunani nibwo avuga ngo ubwo azaza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha nibyo gukiranuka Imana ishimwe cyane uwo ni umumaro wa kabiri ukomeye mwuka wera azakugirira reka nkubwire mu Kristo niba ugeze ahantu utarimo utsindwa niba ugeze ahantu hakomeye utarimo utsindwa ngo usubize amaso inyuma urebe ibyo wiriwemo urebe ibyo warayemo urebe ibyo wakoze urebe nimba binesheje Imana
urebe nimba nta mugayuriho. Oh, ndagira ngo ngubwisukuru ufite ikibazo. Mwuka wera, mwuka wera ni ugomba gutsinda umutima wawe ukameneka. Mpamvu umukristo yihana, mpamvu umukristo ashobora kwatura akavuga ngo njyewe narasambanye, njyewe naribye, njyewe nakuyemo inda, njyewe ndikinisha, njyewe ndi umunyabyaha, ibyaha ni byinshi sinabivuga ngo mbirangize. Mwuka wera ukumva ukabucyumva ijwi rivuga muri wowe kugira ngo ca bugufi wihane. Oh, uracyafite amahirwe, Imana ishimwe. Uracyafite amahirwe kuko Imana iracyakugendaho, Imana iracyagushaka. Mwene data ca bugufi, Imana yo mwishuri kugirire neza. Wewe nkurikiranye, Imana iguhe umugisha. Iyi ni ingingo ya kabiri cyangwa se ni umumaro wa kabiri. Mwuka wera azatumarira ku buzima bwacu, mu bugingo bwacu, nuko azabasha kudutsinda twebwe abanyabyaha. Twari babi, ndabyibuka nanjye ngikizwa, nanjye ngikizwa nkiri mu byaha, nkiri mu byaha. Ndabyibuka umunsi umwe nagiye gusenga, n'ubuhamya reka mvugeho gatoya. Umunsi umwe nanjye nagiye gusenga, ngiye gusenga kwihana biranga, abandi barihana baratura, njyewe nari nyinangiye. Hagifite umutima wihana, hagifite umutima utsindwa. Ariko subiyeyo ku yindi shuro ya gatatu kubera Imana ari mfiteho umugambi. Mwuka wera arantsinda, aho ngaho niho naboneye gukira mu mutima. Imana ishimwe cyane. Mwuka wera niwe watsinze mu mutima wanjye, anyemeza iby'ibyaha byanjye, mbasha kubyihana. Na n'uyu munsi wa none, niyo nacumuye cyangwa se nakoze icyaha, ubwo turi mu isi, ikibazo buriya, reka mbabwire bene data bakristo munkurikiranye, reka nkubwire ikibazo buriya si uko wakoze icyaha, ahubwo ikibazo ni ugutsindwa, ni ukwemera yuko wakoze icyaha. Nurangiza ngo usabe Imana imbabazi, ijambo rivuga ngo mbabarira ni ijambo ryoroshye, dukunda kurivuga dukinisha. Ariko iyo tugeze imbere y'Imana, kuki utabasha gutsindwa? Kuki utabasha gusaba Imana imbabazi? Uwe ngo Mana mbabarira nakoze icyaha. Ariko nimba ugifite ubuntu bw'Imana ukabasha gutsindwa wasambanye ugasaba Imana imbabazi, Mana yo mu ijuru iguha umugisha. Mwuka wera ntagutsinda wakoze icyaha runaka ugatsindwa ugasaba Imana imbabazi. Ndagira ngo mbwire ngo uri umunyamugisha, uri umwana w'ubugingo. Mana ishimwe cyane. Mumaro rero wa kabiri twarimo tuvuga ni ugutsinda bisi. Mwuka wera iyo yaje muri wowe, muri jyewe, abasha kugutsinda. Mana ishimwe cyane. Ndakwifuriza kuca bugufi mwene data. Mana yo mu ijuru iguha umugisha. Umumaro wa gatatu ukomeye Mwuka wera azakugirira. Umumaro wa gatatu aduha imbaraga. Mana yacu ishimwe cyane. Iyo wamaze gutsindwa, Mwuka wera nta kindi akumarira, nta wundi mumara akumarira. Aguha imbaraga zo kunesha, aguha imbaraga zo gutsinda ibyaha. Mwuka wera aguha imbaraga zo kunesha ibikurwanya, ibigeregeza uhura nabyo. Mu izina rya Yesu, Imana yo mu ijuru nkorera, Imana yampamagaye aka kanya cyangwa se nidusoza ndaza kugusengera. Imana ize kuguha imbaraga zitsinda icyaha, Imana ize kuguha imbaraga zinesha ibigeragezo urimo mu izina rya Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Haleluya. Alalatike le mande tiste ki devinima etaku bene widestansi. Mana yo mu ijuru iguha umugisha. Ndumva ndi gufashwa cyane n'iri jambo. Mana ishimwe cyane. Uwo ni umumaro wa gatatu, azaguha imbaraga. Aho ngaho uzabisoma he? Uzasome mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'umunani. Nuwavuga ijambo rikomeye cyane aravuga ngo nuko mwuka wera nasa muzahabwa imbaraga zo kumamya. Haleluya. Mana iyo yakumanuriyeho imbaraga z'umwuka wera,
ujubasha no guhamya oh takibe nestikenema mana mwishuri guhimbaraga we nkurikiranye mani guhimbaraga zigukura mu kibazo warurimo mani guhimbaraga zigukura mu byaha warurimo mu izina rya Yesu imani guhimbaraga ahantu warugeze wumvaga ntambara gufite ahantu warugeze wanamutse uyu mwuka wera iyo yaje niyo uri mu ntege nkeya wongera gusubizwamo imbaraga ukongera ukazamuka ukongera ugatumbagira ukagera mu birere mani ishimwe cyane oh haleluya umumaro wa kane wa mwuka wera azakugirira cyangwa se nanjye azangirira ni uguhamya oh haleluya mwuka wera iyo yaje muri wowe ubu mugabo wo guhamya uzasome nanone aho ngaho mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo wawe umunani ngo nuko iyo bahawe imbaraga babasha guhamya uhereye i Yerusalemu n'i Yudaya kugeza i Samariya no ku mpera y'isi mana ishimwe cya uyu ni umumaro wa kane guhamya buriya reka mvugeho gatoya guhamya mana ishimwe cya buriya ubundi bwo guhamya hahisemo kuvuga ukuri ubundi bwo ijambo guhamya hahisemo ijambo rikomeye ry'ukuri cyangwa se reka tuvuge ngo guhamya egare ukuri ntabwo wahamya ibintu bitari byo uri umukristo iyo wahamije ibintu bitari byo ni icyaha ubukoze ni ukuvuga ngo haba harimo kubeshya nta kuri kuba kurimo mana ishimwe cyane mwene data kuri uyu mumaro wa kane ndakugira inama kandi nanjye ndimo mana ishimwe cyane gira guhamya bakristo tugire guhamya bahanuzi tugire guhamya niba ukorera imana by'ukuri hamya uwo uri we niba uri umuvugabutumwa hamya yuko uri umuvugabutumwa nagiye mbona kenshi nagiye nsengera hirya no hino hatandukanye nkahura n'abahanuzi cyangwa se n'abavugabutumwa ariko nkabona umuhanuzi aho kugira ngo ahamye ko ari umuhanuzi akagira ubwoba uwo mwuka w'ubwoba wabateye ntabwo uwo mwuka ari uw'ima ntabwo uwo mwuka ari uw'ima ijambo ryarambwiye ngo nasomye ijambo rirambwira ngo twahawe umwuka w'imbaraga ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba n'izina rya Yesu jyewe ndi umuhanuzi nongere mbisubiremo mana yamamagaye nk'umuhanuzi mana yamamagaye kwikorera mana yasize amavuta mana yanyimikishije amavuta nubwo nari mubi ariko sinari nzi yuko imana yari yarangambiriyeho yuko nzaba umuhanuzi nzahanurira amahanga niyo mpamvu wewe unkurikirana ku ibuye ryera ati mana ishimwe cyane n'imana imaye mesaje y'umuntu kuri kamera ndayitambutsa wewe wazayumva ukayumva neza wakwizera imana igakora igitangaza ku buzima bwawe imana imamagaye ndi umuhanuzi yigeze ibwira Yeremiya mu gice cya mbere namubwira ngo umva Yeremiya we nakumenye ukiri urusoro mu nda ya nyoko mwereza kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga peta yasini mini kita enema tonestikene bini widestansi alaratuta labini stikenema penestifo lebini widestansi wewe unkurikiranye ugiye kubona igitangaza n'izina rya Yesu oh haleluya ndumva imana alalalalala tita labini tikene stifo enema peni widestansi tayaze nebini wide kita enema mana yo mu ijuru ibaho umugisha ni ikihe kibazo ufite numva umwuka w'imana agiye gukora ku buzima bwawe bukomeye mana ishimwe cyane ngeze ku ngingo ya gatanu umumaro wa gatanu umwuka wera azakumarira mana ishimwe cyane ni ugusenga uwo ni wo mumaro
gusenga mana ishimwe cyane reka mvugeho gatoya isomye mu byakozwe n'intumwa 16 bice 16 murongo wa 25 kuyesa kuri 26 hazakwereka abagabo babiri zakwereka Paulo na Silige bafataga bakabashyira mu nzimbo bibiri ivuga ngo iki yabo ngo nuko Paulo na Sila bari muri gereza baboheshejwe iminyururu amaguru n'amaboko ngo nta kindi bakoresheje mwibutse yuko aba bantu bari babafashe bari bababoshye amaboko bivuga ngo bari baboshye umubiri ariko umuntu w'imbere yari muzima umuntu w'imbere ntabwo yari aboshye ariwe mwuka wera pelestike nemande kita enema ndagira ngo mubwire ibyo bigerageso birakuboshye inyuma ariko umuntu w'imbere ntabwo aboshye umuntu w'imbere ni muzima kandi arakora n'izina rya Yesu ndagira ngo mubwire ngo Paulo na Sila barasenga bararirimba barahimbaza igitangaza kiraba haleluya mumaro wa mwuka wera ku ngingo ya gatanu gusenga mwuka wera oh haleluya iyo wasense mwuka wera ajya akora ibintu bikomeye mana ishimwe cyane undi mumaro ukomeye cyane ndinira aho ngaho ku ngingo ya gatanu mwuka wera iyo uri musenga akumenyesha iby'Imana izakora mana ishimwe cyane oh haleluya oh haleluya mani baho umugisha nihute ngingo ya gatandatu mumaro wa mwuka wera wa gatandatu ukomeye mwuka wera aravura n'umuganga mani ishimwe cyane havura indwara mwuka wera iyo yaje urwaye mwuka wera muri wowe niwe ugukiza uburwayi aha ndagira ngo mpanure wewe urwaye uri mu bitaro niba urimo wumva iri jambo ndagira ngo nkubwisukuri izere Imana banza utsindwe banza uce bugufi niba warakoze ibyaha banza usabe Imana imbabazi numara gutsindwa mu mutima wawe ugasaba Imana imbabazi nurangiza usabe mwuka wera mubwire ngo Mana mpa ayandi mahirwe unyise ubu burwayi nta burwayi na bumwe Imana itabasha gukiza Imana igukize mu izina rya Yesu Imana iguhagurutse ku gitanda uryamyeho Imana iguhagurutse mu kagari urimo Imana iguhagurutse nikotike ne mande tistekini bini wi Imana iguhagurutse mu izina rya Yesu mumara wa karindwi ari wongeye gusoreza aho tugasenga Imana mumara wa mwuka wera karindwi aku aramenyesha mwuka wera aratumenyesha kumenyesha mani ishimwe cyane mwuka wera aramenyesha oh haleluya anje kuvugaho gatoya mani ishimwe cyane kumenyesha kwa mwuka wera akora ku buzima bwacu nkwibutse yuko kumenyesha hahishemo kuyobora hahishemo kuyobora neza mani ishimwe cyane kumwuka wera yobora neza ntabwo ayobora nabi mana ishimwe cyane umumaro wa karindwi rero mwuka wera tumarira aratumenyesha wambaza cyangwa se watekereza ngo atumenyeshe iki mana ishimwe cyane mwuka wera aduha makuru atumenyesha makuru ya data atumenyesha mwuka wera ni uduha makuru Imana haleluya mwuka wera ni uduha makuru y'iby'Imana igiye gukora eliva lestikenema reka nkubwire kugira ngo ubyumve neza nani shime cyane hari igihe uri mu masengesho ugasenga ukumva umuhanuzi araguhanuriye akakubwira ngo nzakugirira neza mwana wanjye Imana ikanyura mu muhanuzi kamubwira ngo mbwirire umwana wanjye ubutumwa cyangwa si message mana ishimwe cyane mana hari amasezerano yasezeranye na mana igigutumwaho oh haleluya ndagira ngo nkubwire mwene data ugasenga wasenga ibi wasenga yitatu wasenga yine wasenga yita wasenga ya 21 nkayo Daniel yasenze
wasenga ya mirongo ine reka mbwire wa uri mu cyumbi wa uri gusenga wa uri mu rusengero wa uri mu bihe byiza byo gusenga wa uri ku musozi reka mbwire iri gusenga kandi izi ngingo zose cyangwa se uyu mumaro mani shimwe cha ariko wabanje gutunganya inzira yawe neza mani shimwe cyane mani tugire neza Imana ijya yururuka ikavugana nawe Imana iravuga kandi Imana irakora Imana irakora Imana ishoboye byose Imana ishimwe cyane reka nkubwire mwene data nubwo nawe ufite amasezerano menshi ariko ukaba wibaza ngo ayo yose cyangwa se ukibaza ku bahanuzi baguhanuri ukavuga ngo ntabwo bizasohora bitewe n'imyaka amazemo cyangwa si Imana ni igikora reka ngwisukure nuko igihe cyawe kitaragera ariko igihe cyawe nikigera niba ari Imana yavuze ntabwo igibese Imana ishimwe cyane niba ari Imana yavuganye nawe ntabwo Imana ivuga rimwe ntabwo Imana ivuga kabiri Imana ivuga mu buryo butandukanye Imana ishimwe cyane hari igihe Imana ikubwira rimwe ntubiha agaciro Imana ikavugana nawe bwa kabiri inyuze mu muhanuzi wa nubi agaciro Imana ikavugana nawe mu buryo bwa gatatu mu ijambo inyuze mu ijambo aho ngaho none bikaba confirmation cyangwa se ukaba ari bwo wemezwa yuko Imana ivuganye nawe bitewe nuko Imana igiye subiramo muri message Imana yatangira hego Imana ikumenyesha ibyizakora uwo ni umumaro wa karindwi ukomeye Mwuka wera azakugira Mwuka wera aramenyesha Mwuka wera ajya tumenyesha ajya yenda makuru kwa data yiji Imana igiye gukora kandi ijambo ryarambwiye ngo kumukiranutsi w'Imana ntabwo azigera atungurwa oya niyo ubuzima bwe bwo kuba hano mu isi burangi Mwuka wera ajya mutegura Imana igitegura umuntu wa Igihe kigeze agiye gutaha agiye gusinzira kandi mwibutse yuko mukiranutsi ntabwo apfa mukiranutsi arasinzira kandi ubukiranutsi yasinziri asinzirana amatwi yumva haleluya aniyo wamujyana mu busanzu aho bashingura kuriya tuvuga ngo yapfuye ariko yari umukiranutsi aba yasinziri kuko yasinziriye abafite ugutwi kumva twebwe nk'abantu ntabwo twabibona ariko ni ijambo Yesu yivugiye haleluya avuga ngo abakiranutsi ntabwo bapfa barasinzira Imana ibahe umugisha ndasoje tugiye gusenga Imana Imana itugirire neza Imana yo mu ijuru ibishimire Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mu izina rya Yesu nyemerera nongere subiremo ibintu birindwi ubyumve neza mwene data ndaza kuko turaza gusenga nima kandi uyu mumaro wa mwuka wera na utaramuhabwa Imana ishimwe cyane na umushakishe jambo ryarambwiye ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete abo niwo bazambona uko ni ko bavuga mu migani bice bya munana Imana ishimwe cyane oh haleluya niba ukunda Imana ukabushaka Imana n'imbaraga zawe n'umwete wawe wose n'ubwenge bwawe bwose ugashakisha umwuka wera uzamuhabwa mu izina rya Yesu kuko ni isezerano twasezeranijwe na Kristo Yesu Imana ibahe umugisha reka subiremo mbinyuremo gusa kugira ngo uzumve neza birashoboka yuko nagiye nzivugaho kugira ngo nze guhita sosa ariko reka nzivugaho zose nawe uzumve neza witonze umumaro ukomeye ngiye kuvuga ibintu birindwi umumaro w'ibintu birindwi mwuka wera atumarira muri twebwe ngewe navuze ibingi birindwi ariko wewe ubwawe nawe ubwawe mwuka wera yaguhishurira izina ntabwo bivuze ngo naha bisoresha umumaro w'umwuka wera ni mwinshi ariko nge nafashe zino zirindwi gusa uburyo burindwi gusa Mwuka wera ajya tumariramo bukomeye cyangwa se mwuka wera yamaye kugira ngo tubuganireho
Imana yo mwishuri shimwe cyane. Umumaro wa mbere ni umufasha wacu. Umumaro wa kabiri atsinda bisi. Umumaro wa gatatu aduhimbaraga. Umumaro wa kane aduha guhamya. Umumaro wa gatanu aduha gusenga. Umumaro wa gatandatu aravura. Mwuka wera n'umuvuzi. Umumaro wa karindwi ariwo wa nyuma aratumenyesha. Imana ishimwe cyane, tugiye gusenga Imana mu izina rya Yesu. Mana mwishuri baho umugisha. Data mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimenya kuba witeka Imana kubwa ijambo rya. Ndagushimiye kubwa mwuka wera waduhaye nk'umufasha, ariwe mujyana, ariwe muyobozi, ariwe waduhaye, ariwe uzabana natwe. Mana ishimwe cyane. Ndagushimiye kuba ari badukurikiranye kubwa uyu mwana kubwira ijambo. Baho umugisha mwami. Hari abamaze igihe kinini basenga basaba umwuka wera. Ndakwinginze Uwiteka Mana, ndakwinginze n'isezerano waduhaye Kristo kuwo mwuka wera tuzamuhabwa. Uyu muntu ndamusenge mwuzuze umwuka wera mu izina rya Yesu, atangire kuvuga mu ndimi nshya mu izina rya Yesu Kristo. Kandi umumaro wa mwuka wera ajya tumenyesha akaduha makuru. Ndakwinginze kugira ngo mwami uyu muntu muha makuru adasanzwe yakira mu izina rya Yesu. Nibahabwe umugisha nawe mu izina rya Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Amen, amen. Ndabashimiye cyane, kandi Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom.